ubuhanuzi bw'ukwezi kwa gatandatu. Imana igiye gukorana n'abanyamasengesho. Abarozi bagiye gupfa, abahanuzi ba Bari bagiye gupfa, abapastori bakoresha imyuka mibi bagiye gupfa. Imyuka mibi y'abaranga igiye kubatesha agaciro ibandagaze. Mugiye kubona abantu bagaragurika mu nsengero zabo ariza, mugire ngo batewe n'ibisasi. Abadayimoni bagiye kubahinduka kubera ko Imana yamanutse. Ndagira nkubwire mama ihanga, Zaburi ya mbere. Yesu nashimwe cyane kandi akugirire neza. Ndinginga Imana nyirijuru itanga amahoro ayabisi batashobora gutanga, kugira ngo uyu mugoroba Imana ikubere Imana kandi nanjye Imana imbere Imana. Nitwa Pasiteri Imana ishimwe Emmanuel. Ndifuza ko tuganira amagambo Uwiteka Imana ashyize ku mutima wanjye ngo nyaganire n'itorero ryayo yacunguje amaraso y'igiciro kubwo gutanga umwana wayo Yesu Kristo ikunda, nawe akaza akemera gupfa urupfu rubi rwo ku musaraba kugira ngo nge nawe tubabarirwe kandi kugira ngo nge nawe tubone ubugingo. Ndagukunda, reka mbikubwire, kandi icyo nshoboye gukora ndagikora, ndagusengera. Njya mbwira abantu ngo nzi neza ko nari umumiliyoneri, nzi neza ko nahambaye nari hendisayimu, ariko icyo nzi neza ko nuko ndi umunyamasengesho kandi Uwiteka Imana nzi neza ko anyumva. Ikindi kirengeye byose nzi ko ndi igikomangoma mu bwami bw'Imana. Imana rero nikugirire neza kandi Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Haleluya. Data ndakwinginze twumvire basi umanukire mu mitima yacu ikosa ikajya kure y'ubwiza bwawe. Utubabarire twe gusuzugurwa n'umwanzi Satani kubw'ibirega kuzanira ngo twagucumuyeho. Turatsinzwe, tumanitse amaboko ku bwa bene data no ku bwacu, twe turi abanyamunwa banduye. Turareba tugacumura, twatekereza tugacumura, ariko wowe witwa Imana. Witwa Imana ivuga bikaba, witwa Imana itegeka bigakomera. Hirya yawe nta mana iriyo, nta n'izahorayo, nta n'iyabayeyo. Uzahora uri Imana. Ntabwo ujya ukenera urumuri rw'izuba ngo witwa uwera, nta n'ubwo ujya ukenera amaboko y'ingabo ngo ubone intsinzi. Witwa Imana ku manywa na nijoro. Abantu bari gupfa witwa Imana, abantu bari kuvuka witwa Imana, bamwe bakennye abandi bakize, uhora uri Imana. Imvura igwa mu gihe cya Nowa wari uhari, witwa Imana kandi ni nawe wayiteye. Ujya uteza ikibazo kugira ngo ukemure ikindi. Ujya wubika imisozi utabimenye. Ubera hose icyarimwe, utinda kurakara. Imbabazi zawe zizana ubugingo. Ni wowe wica kandi ugakiza. Uwo ni umwihariko wawe, utandukanye n'abakomeye bose bo mu isi. Ntabwo ujya usaza ngo witwaze akabando, nta jambo ujya uvugira ubusa. Usezeranije kuzamugirira neza, umugirira neza. Natwe rero uyu mugoroba nutugirire neza. Hindura amateka y'ubuzima bwacu. Mwamuri bukumve mu gitondo, yumva imbaraga zawe. Uri bukumve ku manywa, yumva imbaraga zawe. Habona ineza yawe n'urukundo rwawe, umuhishurire ibihishwe. Ni mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi Uwiteka udukureho igisuzuguro cyose abanyegiputa badusuzuguye. Wongere kuduha amavuta adasanzwe. Wongere udushireho igitinyiro cyawe n'igikundiro cyawe. Abadorukasi aho bari hose, ababuresingi aho bari hose, Mwami nubagirire neza. Itorero wacunguza amaraso y'igiciro, abakwiringiye bose bagirire neza. Burizamo ibitero by'umwanzi. Mwami Imana natwe yisadufashe, niyo yo gusenga ngo twubake igicaniro cyawe. Urakoze, ni mu izina rya Yesu, amen. Reka nkwifurize kugira ibihe byiza. Numvaga nasenga, numvaga ndi mu mavuta yo gusenga, ariko reka dusengere mu ijambo ry'Imana. Myihanganire uze gukurikirana ijambo ry'Imana. Imana iri buguha umugisha kandi umugisha mwinshi utagabanyije. Nibigukundira uze gusangiza mwene so, umubwire ngo umve icyo Uwiteka Imana ari kuvuga.
abicishije mu mwana wayo Pastor Imana ishimwe Emmanuel. Mubwire ngo Imana iri kuvuga ngo mu gihe gisa nk'iki igiye kugaragaza itandukaniro ry'abayubaha nyakuri n'abatayubaha. Imana yo mu ijuru ishimwe. Hari igihe abantu bajya batekereza, Yesu ashimwe, ijambo Imana ijya ivuga ngo nzarobanura urukungu n'amasaka, ngo maze isaka amasaka nyashyira ukwayo yo n'urukungu kwaryo. Reka nze babwira abantu barahishwa. Uzi uko ushobora kubana n'umugabo wawe ari urukungu wowe uri ishaka. Uzi uko ushobora kubana n'umugore wawe ari urukungu wowe uri ishaka. Nuko rero biba bimeze, ariko Bibiliya iratubwira ngo ibiruta byose mwihangane ngo mutegereze ubwo umwami Yesu azaza. Yohana ku kirwa Patimo arabyerekwa, Imana ishimwe, asanga neza Imana izahanagura amarira. Anavuga ijambo twavuzeho gatoya ngo Imana igiye kugaragaza abasenga nyakuri n'abadasenga nyakuri. Haravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abasenga ibishushanyo. Iri jambo pe Uwiteka tugirire neza. Ngo ndetse n'abakunda kubesha bakabikora. Amahoro y'Imana nagwire muri twe kandi imbabazi z'Imana zibe ku buzima bwacu. Haleluya, haleluya. Bibiliya ivuga neza ngo ku rufatiro rw'Uwiteka Imana rugihagaze, ngo ruriho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Imana irabazi. Wareba umuntu ukamusuzugura, wabona umuntu ukamwubaha atari uwo kubahwa, Imana itamwubaha. Nkubwira ujye wubaha umuntu Imana yubaha. Yesu ashimwe cyane. Imana yubaha umugabo bita Abidodo. Abantu ntibamwubahaga. Nusoma Bibiliya neza utagiye muri teoloji usanga bisobanutse ko Abudodomu yakoraga umurimo w'Uwiteka, yari umuririmbyi ku ntebe y'inyuma. Ngo mu ngabo za Dawidi, iyo Dawidi Imana yamubwiraga ngo himbaza nibwo uri bunesha abanzi bawe, Abidodomu yari azi kuririmba aruto na soprano ndetse na tenoro, agakubitamo Dawidi agatahuka n'intsinzi. Ariko isanduku y'Uwiteka imaze kwica Uza, babona nta wundi muntu bakerekezaho ibibazo Imana iteye. Reka mbabwire, Imana ishobora guteza ibibazo abakomeye kugira ngo ibere igisubiza boroheje. I prophesy in the name of Jesus. Ndagira ngo nkubwire ntutinye. Imana igiye kwerekana itandukaniro ry'abasenga nyakuri. Wa muntu warebaga mu icaci yawe ukabona ni wamuha umwana. Ya magambo araba igitondo cy'umugisha. Ndafashijwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Wa muntu warebaga ukumva nta gaciro wamuha, ibyagakwiye kukwica ukabimwerekezaho ngo bimwice, kuko icyo gihe Abidodomu nubwo yaririmbaga yagoraga abantu. Ni nk'iki gihe muri korari iyo udafite inifomu ugora dirija na dirijance, perezidanse yose urayigora. Niyo udatura n'utanga icyacumi, iyo uri umwe pasiteri arahaguruka ngo abakristo nibatanga icyacumi kubera ko narakubona ugitanga. Uragitanga se hari ikintu ufite? Abidodomu ni inkuru iri mu Ngoma za Mbere ibice 13. Abidodomu ngo n'abakobwa be bajyaga gushaka bagashaka abantu baciriritse. Ihene niyabyaraga ahubwo yararamururaga, nta mugisha yari afite muri icyo gihe. Ariko ndashimira Imana igiye guhindura amateka. Yesu ashimwe kandi atugirire neza cyane. Ndashima Imana igiye gukora ibikomeye ku buzima bwacu. Uyu munsi ni ku cyumweru. Aya magambo azaba igitondo cy'umugisha. Ndabizi hari abantu bazabohoka. Imana iri kuvugana na abantu barakureba ntihagire ikintu bakubonamo kizima. Dawidi aravuga ngo isanduku y'Uwiteka tuyishyire kuri uyu mutindi muhitane nabo mu rugo rw'ubundi bateza umwanda muri karitsiye. Hakuzuka ukena neza no mu itorero ukaba uteje umwana, akaba uriya byo biruta no kutamugira. Ariko Imana igirire neza abantu bayo
kandi yongera ihindura imitima y'abantu barobanura ku butoni. Nibamenye uwo uri we, reka nkubwire papa, abantu barakureba bakagusuzugura, ariko wowe uyu munsi baramureba, ariko wowe ejo ntabwo bamuzi. Wowe ubwawe ushobora kubibizi cyangwa ubishidikanyaho, ariko wowe ejo ntabwo usanzwe. You are a pharmacy. Uzaba ikirangiriro, uzakomera. Abidodoma isanduku y'Uwiteka Imana ihagere, hari hageze icyubahiro cy'Imana. Abantu ntabwo bari bazi meaning. Mu buryo bwa theology baravuga ngo hari harimo icyo bita provision na protection. Haleluya. Ngo hari harimo kugira neza kw'Imana n'uburinzi bw'Imana, ngo n'ibihamya by'Imana kw'Imana igira neza. Reka nkubwire, ahantu Imana yageze haba ibifatika, haba uburinzi. Abarozi bararoga n'ibikunda, arabotopenemo. Haleluya. Ahantu Imana yageze, uwari umutindi yitwa Bose. Ndanezerewe. Nsanze uri mwiza Mana we, nsanze uri mwiza, yewe Mana. Umugoroba washize kwa gatandatu muri weekend nari ndimo ndasenga n'umuvandimwe, turangije twinjira mu kirere cy'ubuhanuzi. Imana ivugana natwe, iravuga ngo buri muntu wese akwiye guhuza umutima na Kristo Yesu, ngo kuko nadahuza umutima na Yesu iyi si irimo irizenguruka gutya. Hari ikintu abafizisiye bita parking orbit, something around the sky at the time period when the planet around the earth. Baravuga ngo ni ikintu nige orbit cyangwa satellite, niyo twise something ishobora kuzenguruka igihe kingana n'uko isi izenguruka ku zuba. Ni nako umuntu udahuje umutima na Yesu muri iki gihe nawe azisanga yatakaye, yagiye kuri Marisi cyangwa Merikiri, yayobye. Mana ndagukunda we, warakoze warakoze warakoze, ariko Imana nanjye nifuje guhuza umutima nayo. Bibiliya ivuga neza ko Abidodomu yagize amahirwe. Magarukeho gatoya. Abana be bashaka bakomeye, atangira kugira inshuti. Ari ikintu nabonye, ubukene ndabuzi neza, ariko Imana itugirire neza. Uzi uko iyo ukennye nta muntu uguha agaciro, kabone uko waba umeze kose. Abidodoma atangira kuzajya yicarana n'abakomeye kubera ko Imana yamwibutse. Ikimenyimenyi nkunda kubwira abantu ngo ntago ari igipindi, Imana tuvuga turayizi. Ndagira ngo manurire ubuzima bwawe. Nubwo wabonye bigenze gutya, ibirori by'ibwami bigiye kubera iwawe, ugiye kwitwuhiriwe. Turi ku ijambo ry'ubuhanuzi, ari wavuga ngo uyu musore yavangiwe. Ntago navangiwe. I'm educated because of God. I am son of God because of Jesus. Hallelujah. Imana we, umva nkubwire. Abidodomu, ese murekeze babwire, mutekereza ko ibirori byo gukura isanduku y'Uwiteka kwa Abidodomu, minisiteri ubwami bwose Dawidi yarayoboye nibwabereye kwa Abidodomu, utaramenyekanye waririmbaga gusa, n'abantu nibamuha agaciro, nibamuhe mikoro. Mana we, I received the miracle from God. Yesu w'i Nazareti, Imana ishimwe, n'agaciro bamuha, ibirori birahaba. Abidodomu bubaka umuhanda ugeriwe. Urumva byaragenze gute? Bikurure nawe ubyumve. Wirebera agahinda urimo ngo wabaye ingumba, wirebera agahinda urimo ngo uri umukene. Imana igiye kubikora. Abantu bataguhaga agaciro, Imana iguhaye agaciro. Nahanuye ubuhanuzi bw'ukwezi kwa gatandatu. Imana igiye gukorana n'abanyamasengesho. Abarozi bagiye gupfa, abahanuzi ba Bari bagiye gupfa, abapastori bakoresha imyuka mibi bagiye gupfa. Imyuka mibi y'abarangi igiye kubatesha agaciro, bandagaze.
mugiye kubona abantu bagaragurika mu nsengero zabo ariza, mugire ngo batewe n'ibisasi. Abadayimoni bagiye kubahinduka kubera ko Imana yamanutse. Ndagira nkubwire mama ihanga, ari ijambo Imana yama. Nari ninjiye mu kirere cy'ubuhanuzi no gusengana n'abantu bo muri Dorukasi ndetse no muri Blessing. Hanyuma data wa twese avugana nanjye ngo ni message yagutse n'inyisangiza abantu isi yose bimenye. Unyemerere ni wihererana iyi message. Nari ngiye gusoma amagambo ari mu byakozwe n'intumwa, sinareka kuyasoma, nayo n'umutima w'Imana wamase kuyasoma. Ni igice cya mbere guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa 8. Iminota isigaye ndayikoresha neza. Biravuze ngo Tofiro we, muri cya gitabo cya mbere nanditse icyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranyije azitekekesha umwuka wera. Bibiliya iravuze ngo amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi. Uwo ni Yesu. Agumya kubonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu, ubwo murindira ibyo data yasezeranyije ibyo yababwiye. Nuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirisha umwuka wera. Imana ikubatize wa mukobwa uri mu buraya, wa musore uri mu butinganyi. Imana ikubatirisha umwuka wera ikugarure. Yesu aragushaka, ni wowe yaze, yaratubohoye. Natwe turi abagabo bo guhamya. 6 aravuze ngo nuko bamaze guterana baramubaza bati mbese mwa, iki nicyo gihe wenda kugaruriramo ubwami bwa Isirayeli? Arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Kambabwire iri jambo rirakomeye. Icyakora muzahabwa imbaraga nshimye data wa twese umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose ndetse n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Imana ibamera umugisha. Umuntu wahishuriwe n'umwuka w'Imana ya magambo yayumvishe, n'uwo gukomera yakomeye, uwo kwihangana yihanganye, n'uwo kwihana yihannye. Imana ikugiriye neza kandi irakubabariye. Amen. Shaka gutinda kuri uyu mugabo wanditse iki gitabo. Iki gitabo cyanditswe n'umugabo ukomeye, yari yarize amashuri menshi kandi afite discipline yo mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri. Hari igihe umuntu yubaha Imana akanubaha abantu pe, hari n'igihe umuntu yubaha abantu ariko atubaha Imana, cyangwa ugasanga umuntu yubaha Imana ariko ntiyubaha abantu. Uyu mugabo bita Luka wanditse iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa yari umuhanga cyane. Niwe nshaka gutindaho. Nawe yari yaratinze nze kwemera ko Yesu agira neza. Biragoye kuba uri gutinda. Ndashaka guhita mvuga ngo amen, sindi busenga ibintu birebire. Yesu ashimwe. Rero uyu Luka afite inshuti ye yari imukuriye yitwa Tofiro. Yajyaga mutaka, yubahaga abantu, akajya mwandikira ngo Tofiro rero ukundwa, umva bya bintu koko ni ukuri. Wa mugabo ibyo bamuvugaho ni ukuri. Agirira neza aboroheje n'abakomeye, agirira neza uje umusanga, agirira neza umwizeye. Wa mugabo bita Yesu ni ukuri ibyo bamuvuzeho guhera kera kuva yanavuka, ibyo byose ni ukuri. Ayimana uyu mugabo ibyo mama, uyu Yesu ibyo tumuvugaho ni ukuri. Nanjye ndi kumva Imana igiye kungirira neza pe, mbyiyumvishemo mutima wanjye himbaza Imana. Haleluya. Luka arandika rero ageze mu byakozwe n'intumwa,
yandikira Tofiro avuga ngo rero Tofiro bya bindi narabikwandikiye ngo wize buri gihe barakubwira ngo izere uve mu gusambana Imana ikugirire neza. Nanjye rero ndakubwira ijambo ry'Imana, arabubwira ngo bimwe nabanje kwandika nabyo umenye ko ari ukuri. Bari inshuti barakoranye, Luka yararetse kuvura abantu, yarakurikiye amuyandi magambo yari maneko wa Yesu, ariko yemezwa n'igitangaza Yesu yakoreye muri Luka igice cya 8 ubwo yavuraga umudamu wari umaze imyaka 12 mu bugongo, kandi Tofiro na Luka bari baramuvuye byara. Ariko abona umugabo wabikoze. Nkubwire uyu mugabo abahanuzi bashobora guhanura nibikunde, abahanuzi bashobora kuguhanurira kandi bari mu mwuka ariko nibikunde, ariko umugabo bita Yesu niwe ndi kukubwira ngo uyu munsi birakunda. Ayi profesa nk'umutambyi w'Uwiteka Imana, umwana w'Imana, ndakubwira izere Yesu niwe waduhinduye kubaba. Izere Yesu niwe waduhinduye kuba bakomeye. Izere Yesu niwe waduhinduye bazima. No mu rupfu tuzajyana, dufite umutungo ukomeye tuzajya. Ushobora kuba ufite amashuri menshi ukaba ukomeye muri iyi si, ariko ibyo byose uzabisiga. Abantu bazakuherekeza barire, bamwe banarire batabishaka cyangwa babakodeshe kubera kuri umugome. Batagira ngo iyi si ikunda guhisha ibimenyetso n'iby'abapfuye, ariko ubu bwenge w'Imana bw'abantu Imana ishi bakabihisha. Ariko Yesu ajyana n'abantu. Rero yandika ngo Tofiro nubwo utizeye ukundwa, ariko n'umwuka wera numvisha ibintu ababwira ati nubwo agiye nanga basize tubonyine, reka ngubwire nubwo yagenda mu kibazo cyawe. Yesaya yarahanuye. Yesaya ni umuhanuzi mukuru wahanuye iby'igitabo cyose cya Bibiliya. Yesu ashimwe cyane kandi atugirire neza. Avuga ku bya Yesu, avuga ngo mbaye nkuretse akanya gato, ariko uko byagenda kose nta kindi gihe ni iki ngiki Yesu ajyaza. Haraturetse ariko azaza tujya. Bibiliya avangwa azatugaruka dufitiye imbabazi, ngo nta nkota n'imwe bazacurira kuturwanya izagira ikidutwa. Uzabyitegereze. Ndavuze ngo amen. Imana nikumera umugisha kandi Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Ndagira ngo Imana uyibwire ngo ndashaka kugendana nawe muri uyu mwaka, nanjye ngirira neza. Muri uyu mwaka hindura amateka y'ubuzima bwawe. Nagurakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Aturaye amagambo vuge ngo mwami Yesu ngirira imbabazi, upfukame. Imana irashaka kugirira neza abantu baciye bugufi. Ngirira imbabazi mbere Imana nyamana, nundekure, pfata ukuboko unkomeze umbabarira ibyaha byanjye. Kandi guhera uyu munsi nitandukanyije n'imirimo mibi ya kamere. Nangije uvuge ngo mu izina rya Yesu, amen. Mana nsengeye uyu mwene data, baba dayimoni biruka bakajya mu kidaturwa, bakazagaruka bagasanga ahantu hateguyemo ubusa. Ndagira ngo hategure imbaraga z'umwuka wera, imbaraga zo guhamya zidasanzwe mu mutima w'uyu mukobwa, mu mutima w'uyu musore, mu mutima w'uyu mugabo wemeye kukwakira. Urakoze ni mu izina rya Yesu, amen. Abatofiro we nimwakira imbaraga z'Imana. Zaburi ya mbere.